Mwese mwumve, abacurabwenge b'intagondwa mu mirongo ya politike, abahezanguni. Abo bahezanguni rero barahimba, bagatekinika, bagakubita ibintu aho ngo ba byose birimo agacuma k'ivangura. Hose harimo imifuka y'ivangura yuzuye kubera ivangura ryabasagutse. Ugasanga ni abanyamoko, banga umuremure nawe baramwica, banga umugufi nawe baramwica, banga umukene nawe baramwica, banga umukire nawe baramwica, banga uwize nawe baramwica, banga utarize nawe baramwica, banga umukirisitu nawe baramwica, n'utari umukirisitu baramwica, n'abandi matorero n'amadini yose nabo barabica, n'aba gakondo barabica. Ni ukuvuga abantu b'intagondwa bakwirakwizwemo urwango, inzika n'inzigo n'inzangano zidafite aho zishingiye ku mpamvu nziza, usibye ubugome n'uburara n'ubwomanzi n'ubudashoboka n'ubucakura, ubugizi bwa nabi, ubwicanyi kaminuza. Yego, ariko ibyo byose Uwiteka arabizi. Imana irema abantu yahereye kuri Adamu. Wa mutangabuhamya we, banza usobanure umuntu Imana imurema, ikamuhumekeramo umwuka, ikanamuha n'umufasha. Ibyo bintu byari bihari, byari mu ntego z'Imana, cyangwa ni abantu bahimbye? Ariko se ikibazo cyerekeranye n'amoko kiva hehe? Umva, iyo twiga Biriya itwigisha yuko umuntu wa mbere wabayeho ari Adamu. Yego, nibyo. Kandi nayo Bibiliya ikatubwira yuko Imana yamubumbye mu mukungugu. Nibyo. Maze kubumba ikibumbabumba, agihagarika, arahagarika, ahumeka, maze arahinduka umuntu. Nibyo. Imushyira, imusinziriza ubuticura. Ikora mu rubavu rwe, ikuramo rumwe, irujyana ahantu, iruremamo umugore, bamumuzanira. Biriya niko itubwira. Eva. Ikibazo cy'amoko cyarinze kiturimbagura, tukaba turinze ubona imirambo icurikiranye, abakobwa n'abahungu, abagabo n'abagore, abasaza n'abakecuru. Biva hehe ko umuntu, Bibiliya itubwira ko umuntu wa mbere wabayeho ari Adamu, abandi bose bakomoka kuri we? Ibyo bindi biva hehe? Bikomoka mu banyapolitike gito twise abanyapolitike gito, intagondwa, abicanyi bafite ubwicanyi mu nshingano zabo kubera urwango, inzika n'inzigo, kwihora no kwihimura mu bintu bidafite impamvu, bidafite ishingiro. Ibyo, urwo rwango rwabokamye, ubwo bugizi bwa nabi Satani yabaritsemo. Abo bakozi ba Satani baba bashaka kugira banduze n'abandi, bavuge ngo nabo ngo bakore ibibi, ngo babigane. Abantu muramenye, ntimukajye mwigana ibibi n'amarorerwa y'abo bicanyi, abagizi ba nabi. Mwifate neza, mwirinde, mutiyanduza. Uwiteka azabarokora, Uwiteka azabahemba kubera mwifashe neza, mutigeze mumena amaraso ya kiremwamuntu. Uzobaze ngo umuntu ngo muri komine ntawe yari ashinzwe bahari. Wenda abari bashigikiye Inkotanyi zari, abanyepolitike bari bahari. Wenda abari bashigikiye Inkotanyi zari hanze, abakada n'abandi, ntabwo bari babuze. Hari igihe mu nyico rimwe na rimwe mujya muvuga mwivuguruza. Rurindi uraho, buriya rwose hari igihe mu nyico rimwe na rimwe mujya muvuga mwivuguruza. Kanya kamwe uti nta Batutsi babaga muri leta ya Habyarimana. None se kuvuga ngo bari kwica abanyepolitiki, bari kubica bataba muri leta? Muvandi, ariko mwaretse ubu butiku bwanyu mwita amoko. Ariko asha uriya ngo wabonye iturufu waje kurisha muri opozisiyo, ngo uragira ngo uzateranye abantu bari hanze cyangwa bashaka gukuraho iriya leta. Ubwo ugenda utoratoranya se bubiri. Ubwo ugenda utoratoranya se bubiri. Umuntu. Umusirikare umwe mu gihugu ngo mutarakomanga umusirikare umwe. Bunyumukati bunyarasoda, ariko ubwo bututsi bwa burata bunyumukati bunyarasoda tumye nseka. Cyakoze nta kindi navuga wese, burya rando yararimo acuruza sinimizi ko Kigali. Noneho uzabaze utari ko buriya nka se wari uwize ko yari komanda, hari abakomanda bangahe muri ako karere, muri ayo makomine yose mvuze? Ariko kamubwire inshuti, ibi bintu mubamo nimubona bitabagarutse, mushaka kuraga abana banyu n'abuzukuru banyu murage mubi utari mwiza. Mwararwaye, murashaka no kurwaza abakiri bato. Mwarwaye mwenyine mukazapfana ubwo burwayi bwanyu, ariko abakiri batoya mukababwiza ukuri bw'iryo rari ryatumye uva imurenge ukajya gufatanya n'abanyarwanda kuza bica abanyarwanda, nawe ukaza ubica. Uyu munsi ukaba udashaka ko bigaragara. Ruhindisha Egide, Koroneri Ngarasha Ngirabatware w'umunyamurenge wavuye imurenge yifatanya n'inkotanyi bikaze cyane gukuraho leta ya Habyara yari iriho, bakimika ingoma ya FPR Inkotanyi, ikaba igejeje aya magingo kuva za 90, 94, za 2023. Aho hose amateka amaze kubaranga, mumaze kwandika muri rubanda no ku isi yose, ntabwo ari meza yego. Si mwe mwaje mutwanga No, genda genda, ninde wanga abatutsi? Si mwe mwaje mutwanga? Genda genda, ninde wanga abatutsi? Si mwe mwaje mutwanga no kunguta? Ninde wanga abatutsi? Si mwe mwateye muri 90? Si mwe mwateye 94? Urashaka kuvuga abandi ruhino? Urashaka kujya kuvuga ngo ni abahutu banga abatutsi? Urabeshya, vuga uvuya zana kuri hano amatiku n'amatiriganya. N'abo bose bakabizi ntabyo bazi, bashyirwa imbere gusa ni nk'agakingirizo ko kugira ngo babone, kuko mubone kuko isi bibone kuko byenda muri kumwe n'abatutsi cyangwa ku mbuga n'ibindi n'ibindi, ariko atari ko kuri, kuko mu bibazo mugira byose ntimubwira ibibazo bya leta. Nta leta n'imwe iba itagira aba opoza, ntiwoyibona. Ariko mwebwe ntimugira aba opoza, muri aba opoza ba leta, muri aba opoza b'ubwoko buri ku butegetsi, aribwo bw'abatutsi, niko tuvugaga. FPR yaje ibeshya ko ije gucungura abatutsi, ahubwo ibateranya n'abahutu. Uyu munsi rero uvuze ngo haze imbabazi, twabonye gacaca ihera ruhande, ninde yahaye imbabazi? Naho kubarebera muri aya mashusho yanyu y'ubuhutu n'ubututsi si byo mbamo. Ngira ngo urabizi, iki ngiki naracyanze kuva kera, nta n'uzakinshyiramo ngo nyirebe, kuko ntabwo gusubiramo. Hari abiyita abatutsi cyangwa abiyise abatutsi bamaranye n'uyu munsi bakimaranye, hari abiyise abahutu bamaranye n'uyu munsi, mpamya yuko bamarana n'ubu babonye rwaho bakarucamo rwose bakindagurana. Bose bo baba bateranyijwe nande? Baba bateranyijwe nande? Usibye ko mubikwepa nyine mukaza kuremereza ibyo mwita abahutu n'abatutsi gusa, nabwo mwanarangiza kubera ngo uhagaze ku ruhande rw'abatutsi tabaho burya abahutu nyine kari agatsiko niko kari katumereye nabi 5009. Ikibazo mfite rwose ni mama pe, niba uzashobora kubahana njye nta kibazo mfite, ariko ikibazo gitangaje ni imvugo muba mukoresha. FPR yaje guteranya ngo abahutu n'abatutsi, wowe iyi shusho yawe ureberamo ngeze ko mbere siyo ndeberamo, kuko hari n'abatutsi biteranyije ubwabo bo mwita abatutsi cyangwa se abo mukunze gushyira imbere ngo ni abatutsi bo ubwabo bo bateranyijwe nande ubwo? Hari n'abahutu nabo hagati yabo biteranyije, bose ubwo bo bateranyijwe nande? Iyi izi ndorerwamo zanyu rero mubanza gushingira ku bwonko mwamaze gufata mukabukarasa ahantu, mukumva yuko ngo bariya ngo bateranyijwe na bariya, njye si iyo ndeberamo da.